Yewe wa mugabo we, Yego. ko mbona uri kwahira ubwatsi bw'ahe matungo? Ubwatsi mba ndi kwahira nubwo kuba nategesha amafi n'ibintu. Okay. Reka tugusuze wowe ukurikiye Jacques Kaduha TV kandi tubibutsa kujya mukora subscribe kugira ngo ibi biganiro bijye bibageraho ku gihe bibagera buri uko tubishyizeho nta mpungenge. None mugabo, Yego. ubundi ubusanzwe kugira ngo n'abakurikiye iki kiganiro kuri channel yawe bashe kumenya ninde bavugana umunsi ku munsi bakurikirana ibiganiro bye, kuba bayifunguye vuba cyangwa batarakumenya neza amazina yawe bakwita nde? Okay, murakoze. Njye nitwa Jacques Byiringiro. Nkaba ndi umuntu ukunda gukora ubushakashatsi cyane ku bijyanye n'ibinyabuzima byo mu mazi. Muribuka mu minsi yashize twigeze gukora ubushakashatsi dukurikije abantu bajyaga bavuga ko muri Muhazi hashobora kuba haba uruhande rurimo umunyu, ariko mu by'ukuri ntabwo twaje kuba twabona urwo ruhande rurimo umunyu. Ariko ubu ngubu noneho unsanze aha, njyewe nari ndimo nishakira ukuntu nawe n'ibyatsi byo kuza gufatisha amafi, kuko ibi byatsi nk'uko mubireba burya rega amafi nayo ni amatungo nk'ayandi. Burase nayo abasha kurisha ubwatsi koko cyane mukuri rwose. Urabona buriya hari igihe kibaho ibintu dukoresha turoba amafi bikabura cyangwa bikaba bike, ariko icyo gihe dushobora kwiranja tugakoresha n'ibyatsi. Uburyo ubwatsi bushobora kuroba ifi cyane rwose. Ibi byatsi uko bireba gutya, ubu ngiye kugira gutya, buriya haranaze turiya twatsi ureba, buriya mu kanya uraje ubona ifi ziri kwiterera hejuru. koko se? Cyane birashoboka. Mpaye Ni muri ubwo buryo rero ubu nanjye mba naje indobane nkabanza nkazishyira hasi, dore nazirambitse hariya, ariko ibi byatsi nimo nahira ngiye kubiterera muri Muhazi, ifi zo zibasha kubona zitangire ziterere hejuru zize zibifate, nanjye rompereho ntega, mu kanya ndaba nzamukanye umusaruro wanjye. ubona kwita utega ya mitego yawe ariko wakoresheje ubwatsi? Nuvuga ngo iyo nteye ibi byatsi ziza hafi, zamara kuza hafi zikabibona zikaza zije kubyibona noneho. Kuko ubu nk'uko mureba, wenda mutwegere gato tubereke nk'aha ngaha mureba gutya, ibi byatsi ni amafi akenshi aba yaragiye abicagagura. Ubu ni amafi yabiriye gutya? Ni amafi aba yaragiye abicagagura, wenda n'iyi minyarogo tumubonamo, ariko akenshi ubundi ifi nazo zirisha ibyatsi nk'ibindi binyabuzima byose. Ntabwo abantu babimenyereye ibi bintu kabisa, ntabwo, kuko nanjye n'ubwa mbere mbyumvishe, ntabwo nari nzi ko amafi ashobora kurya ibyatsi. Numvaga wenda arya nk'ibindi bintu byo mu mazi, ariko ntabwo nakekaga ko ifi zirya ubwatsi kabisa. Ni muri urwo rwego rero tuba twaje aha ngaha tugasoma ubu bwatsi, twagiza tukagenda tubunyanyagiza hano muri Muhazi nk'uko mubibona, tugenda tugira gutya, noneho amafi yo ahita atangira kwiterera hejuru. Yamara kwiterera hejuru akaba ariho dushyiramo za ndobani zacu zabigenewe, tukaroba tugasanga yaje hafi rero, bigatuma tubasha kubona amafi menshi. Ubu niyo sisiteme, kandi amafi umusaruro ukaboneka ukoresheje ibyatsi rwose. Ntugire ngo nyuma y'iminota 5 nimara kugeramo hano hagati ntabwo nabura amafi yanjye ahagaze nk'ibihumbi 5. Siko ari umusaruro, nta muntu wabikeka kabisa ibyo bintu. Ahubwo turabararitse namwe ab'i Kigali muzaze tubahe ku mafi. Oya niko bimeze, nimero yanjye urayisigarana kuko hano muri Muhazi ubundi amafi twe turayabona cyane. Kuko biragaragara nk'umuntu wariye ifi kabisa, uburyo uteyemo kabisa. Namwe mukurikiye Jacques Kaduha TV muzaze mbahe ku mafi, ndanabashoboje. Twebwe twirira amafi ubundi cyane cyane abana bo ku Muhazi. Mwese ko mbona iki kiyaga cya Muhazi ari Kigali, ubu amafi muyafata gute? Mumenya uruhande aherereyemo ari uruhe? nuko mbona ari kinini cyane. Ikiyaga cya Muhazi ubundi tuzi ko ahantu hose haba hari amafi. Urabona buriya hari hakurya, buriya hari abarobyi bariyo, nanjye mba naje hano hakurya kuri uwo musozi naho hari abandi barobyi, ariko ngewe by'umwihariko mfite uruhande nkunda kwiherera cyane, akaba ariho nshobora kuba nafatira amafi menshi. Tubyita indaro. Niko tubyita, buri wese umurobyi afite indaro ahita abyumva byanga bikunda. Nagenda nkakwereka nta kibazo, nkakwereka indaro yanjye nkunda kuyiciramo ngewe. Nkurikira nkakwereka neza nta kibazo. Ahantu ukunda kuzicira? Ni mu ndaro ko buri muntu aba afite inyogo ye, ushaka kuba ufite w'ahantu uba uzi neza ugomba gukura umusaruro. Indaro yanjye. Ubundi hari ibyatsi bikunda kuba muri Muhazi tubyita amarebe. Amarebe. Bikunda kuba ahantu, noneho ahantu biri hagasa n'ahijimye.
ahantu rero iyo uhageze ushobora gufata amafi menshi cyane. niho akunda kuba yibereye. urabona ko ari n'akantu keza ushobora kuba wakabyazamo n'umutako. Nkamwe w'abakire muba mufite imodoka ushobora kugakoramo umutako kabisa. ariko ngwino nkwereke indaro yanjye ahantu iherereye. urabona iyo nje nkiyicarira aha ngaha ndahareba, mba nibereye kumwe n'utu tuntu tuvuka ku mikindo. ubona ko natwo ari utuntu twiza cyane. ndabibona. ubu rero niho nkunda kwicara, ubundi nkafata iyi ndaro niyo yanjye, ubundi nkaba nakwica amafi mu buryo butangaje ukoresheje n'utu tuboro se tubiri. oya utumfasha koroshya ubuzima gusa mu gihe nashyizemo indobani zanjye ntegereje yuko zifata. ariko nyine mba nibereye aha, niho nkunda kuba ndi gufatira amafa utegereje isamake ko zifata. iyo maze gutega mpita nzamukamo mu mazi nkaza nkicarira aha, nkaba ndi gukina n'utu tuntu. hanyuma haza gushira akanya nkaza kujya kureba ibyafashwemo, mpita nzamura umusaruro. reka mbashimire rero kuba mwari mwansuye hano ku kiyaga cya Muhazi, kandi mbakumbuze no kuzaza kugura amafi kuko amafi tuba tuyafite cyane muri iki gihe cy'imvura. kandi ndarikire n'abantu bakurikirana ama YouTube channel cyane kujya bakurikirana YouTube yitwa Jacques Duha TV, kugira dukomeze tuniteze imbere. reka nsubiremo. Okay, murakoze cyane.